Izo no karitsiye uko bamfata nko mu miss. Karitsiye yose banzi nkaho ndi miss. Noneho ngende nkomanga ngiye buri umuhisi n'umugenzi ngende mubwira ngo nta muntu wabonye Cedric, nta muntu wabonye Cedric. None se kuba miss no kuba wanshakira Cedric tugafatanya birahurira? Ahubwo se nyine urumva we bihurira kuba bamfata nko mu miss, ngende ushaka ko abantu bansuzugura, ushaka ko abantu bambona nabi nyine nk'umuntu uciriritse, ngende mbabwira ngo ngo na izo technique ni za kera, chérie, ntabwo ibyo bintu bikigezweho. Ahubwo mu bintu bigezweho kumva, kuko tuba mu magurupe menshi ya WhatsApp, si ufite agafoto kawe na Cedric cyangwa se wenda ka Cedric Niyo wenyine? Cedric ndayifite. Voilà, aho ngaho rero niho twakorera deal. WhatsApp. Wampa ifoto ya Cedric, ubundi nkagenda nyipostinga buri groupe yose mbamo, no kuri status nkayishyiraho, ubundi nkajya mbwira abantu uti uyu muntu yarabuze. Nibyo bintu bisigaye biriho, nizo technique zisigaye ziriho zo gushakisha abantu. Umva, abantu bose nkajya ngenda mbabwira ati uyu muhungu witwa Cedric yakoraga iwacu, yari umukozi wo mu rugo nako. Urumva, nkagenda babwira ngo uyu muhungu ni musaza wanjye, cyangwa se wenda ni umuntu nako ntabwo nabyandika gutya, nabwira ngo uyu muntu yarabuze, umuntu uzamubona azahamagara ino nimero, ngashyiraho nimero yawe. Ntabwo nashyira iyanjye, simba nyine abantu banesha umutwe. Maze ubundi wenda na leta yabibona ikabijyamo, bakadufasha kumubona vuba vuba, utagiye kuzana izo technique zawe zo muri analogue, ngo turi muri digital, chérie. None se nyine ahubwo ibyo bintu by'ama WhatsApp mbwiye, ntumbaze aho ifoto igera, ntumbaze abantu baba barimo, urumva bitateza ikibazo gikomeye? Ko urabiyobewe ukuntu Cedric azwi mu gihugu, afite kampani izwi, urumva ni umubosi. Ese urumva ifoto ye mu magurupe ya WhatsApp ngo yabuze, urumva bitateza ikindi kibazo, bikaba byanazamo polisi?